mwene imana mwene rage inkuba ya gatatu ndayisaba imena mikore karame mugabo w'impangare ukibaho ndaho ndaganje kandi twese turaba gatatu turabaga niteba bagwe ya gatatu reka impangare ya gatatu sevdede wa gatatu inkuba ya gatatu ni niteba bagwe ya gatatu ibi rero bya gatatu birakomeye cyane ko ni gatatu gatatanya babisha cyangwa gatatura ibyare byariyometse ku bindi yego none rero mugabo harya n'ingabo eshatu ni eshatu dufite ingabo sera yari ya yasereye bene yagiye bene imana amafunguro ibasera twajya n'ingabo rwoga ruzogoga mahanga hejuru ariko kuko ni urumuri ntujya ubona ikindi tukagira n'akaringa kazarengarenga amahanga hejuru kayaringana kayaringana irage u rwanda rigarutse batagomba kugendera ku byarubunga ahubwo iby'amahanga yatuzanyemo tugomba kugaruka ku irage ryacu ibyo bikabyo biringana amahanga amahanga akazika kandi karinga cyakoze nanone biva kwiringira kwiringira karinga kiringira kwiringira bivuge guhuzwa n'isoko ya byose na bose na twese nibyo kwiringira abandi ngo ni ukwizera ni ugukesha kubaho no guhuzwa n'isoko ya byose na bose na twese ariko bikarangira ko uvuye ku giti habaye umuntu urumva sela itangira ari ingoma y'ibuye ry'imana ikoroha igahinduka ingoma y'igiti ariyo rwoga noneho rero ikarangira itari igiti ibaye umuntu umuntu akatwegereza mu kamonyi mu ntebe ntebutsa ijuru rya kamonyi kugira ngo niho twongere guhuzwa na byose na bose na twese tutakiremereye ahubwo ari ibara ryacu koro riduhuza n'ibara ry'ibanze tugahuzwa na byose na bose na twese ukiri aho nkwibutse nibuka ikintu iyo namenye kamonyi kivuga birantangaza kera tukiri mu idini iyo twigishaga gukiranuka k'umuntu aho kwamugeza twaravugaga ngo kwakugeza mu ijuru rya kamonyi ntikwakugeza mu ijuru ryo mu ijuru kwakugeza mu ijuru rya kamonyi kubera ko ubukristo uzi ko imirimo y'umuntu wakiranutse ari ibyo aba yishatsemo mu maso ya sosiyete bikaba ari byiza koko ukaba ubaneye sosiyete neza uko ugurije uramwishyura ugutumye uratumika imirimo myiza urayibona ndabyumva ariko byarantangaje no mu ndasano sinzi uwo mwakoranye indasano ko ibyo ngibyo rwose ahubwo ari ibyo ahubwo twari duhanuye aho mwarahanuye ku ijuru rya kamonyi hari n'ahantu hitwa ku nyenyeri yewe byakugize no ku nyenyeri itungukiro rya byose ni kamonyi yego urumva noneho rero nuko mutamenye na mwabivanze byari bivanze reka tubivangurira reka tuvuge ibintu bikomeye cyane bijyanye n'umutwe w'iki kiganiro umutwe w'iki kiganiro n'ubundi nk'uko twabivuze ubushize ko igihe gihaye ikindi ko tugiye kujya tumurikirwa kandi kumurikirwa n'ubundi bijyanye no kubona ibintu bitandukanye n'ibyo mu mutagara wa gatatu n'ubwenge bwa muntu ibyo ku mutagara wa gatatu ni ibintu bifatika birebeka bitari iby'abantu bibare bitari ibya bene rage bene imana kuko ibijyanye n'ibintu rage n'imana ni ibintu bitunyuza ku mutagara wo hejuru umwe twavuyeho ubwo twari tutaragushwa n'abatwigaruriye mu myaka 1377 noneho bahinduye DNA yacu tukava ku mutagara hejuru wa gatanu waduzaga na 12 nk'uko twabibonye muri fagitori x bikaba turi kubita mu mutagara wa gatatu w'ibifatika gusa ibyo urebesha amaso ku byo n'amashuri twiga iyo ukoze ubushakashatsi wenda nk'igitabo cya doktora cyangwa cya lisansi cyangwa cya metirize mu byo bita risaci metodoloji bakubwira ko ibintu ugomba kuba ushakisha bigomba kuba bifatika bizwi yego bakunda gutanga urugero bati ntuzigere ubaza ikibazo muri hipoteze cyangwa cyateze wibaze ngo ni abamarayika bangahe babyinira ku mutwe w'urushinge
kuko cyo ni cyashoboka ni cyabazwa ni cyabaho mwisi bifatika ukuba ko rero uburezi bw'ifatika dufite abize n'ifatika byizi bifatika nyine bijyanye na matrice science ni nayo mpamvu iyo ushatse mu bushakashatsi kwerekana ibintu byo mu myaka 2007 bishize bitandukanye nibyo batwigara bavuga ngo nta birenze 6 by'imyaka y'amateka y'isi werekana ni bya Atlantis werekana bya Vejuru werekane nkomoko za zira pyramide zo mu bisi werekana iki ubu niba byemewe warenze imbago zashyizweho kugira ngo tutagira ibyo tuvumbura bindi kuko ibyo usanga biri mu isi nanone iduhuza n'ibigaragara n'ibitagaragara mu gihe bashaka ibiduhuza n'ibigaragara gusa tugumaho aho twafungiwe niyo mpamvu twanavuze ko uzajya yumva ibiganiro we ntabwo ari amashuri si doktora si iki ahubwo ni ukujya mu kiburamwaka ariho mwibanze uzibona urusha ubumenyi n'ubushobozi uba ufite doktora esheshatu muri nosi kuko we afungiye muri matrice ya 3D y'umutagara wa gatatu ku ruhimbi rw'isi w'ibigaragara gusa n'ibifatikaho hari umugabo dukorana wize mu misiri akadacukumbura ibintu bya misiri cyane duherutse kuganira noneho njye nkoresha indasano gusa izi zo mu Rwanda mizi yarangije arambwira ati mbabara umbwire amashuri wize ndamubwira nti ntayo tenize muri zero ati nubwo yampishe ati nubwo yampishe ibyo bintu usobanuriye ibintu maze iminsi mpigahiga narabuze ati ibyo bintu nari narabuze ubusobanuro bwabyo niyo mpamvu abakurikirwa na miza bose bari hose ku isi ubuhamya batanga ni bumwe babati ibi bya ndanezerewe cyane ko byose nabayeho erega ubuhishuriwe nyine n'ubuse abo bantu noneho bageze kuri 100 abantu bahora bagaruka muri iri shuri twavuga badasiba 1916 noneho reka dukoresheje ingi yangenga bihe wa mugane se bidagenda ajya avuga ati ngenga bihe buriya Pawulo ntumwa Pawulo yanditse mu Baroma ashaka uwo mwiru Pawulo wa mbere ashaka kubashwishuriza ko ibyo bakora ari n'ibyo abapagane bakora byose ari ibyo muri dimansiyo ya gatatu atazagira ujya hejuru yundi yaravuze ngo tuzi ko iby'amategeko avuga abibwira abatwarwa n'amategeko yego ngo kugira ngo kanwa kose kazibe kazibwe cyangwa kazi ngo kandi si yose isi yose zibe itsindirwe n'urubanza imbere y'Imana si imbere y'abantu bo ntibatsindwa yego ngo isi yose itsindirwe n'urubanza imbere y'Imana ubwo urumva yarabahebeje yuko isi yose igiye imbere y'urubanza rw'Imana yaziba reka tureke ariko umurongo ukurikiraho uryoshye niwe yavuze ngo ariko noneho ngo hari ubwira ubw'Imana bwahishuwe ngira ngo ni ubutumwa nawe yarahanuye ngira ngo rero ni ibyo urimo kuvuga urumva nawe yapfuye atarabumenya kuko yaragifite ibintu yibeshyamo by'idini aba ngo natwe abazaba bakiriho tuzamusanga ntiyatuzutse ariko yapfuye ntabyo abonye ahubwo uyu munsi rero nkuko twabonye ko na Musa aza kwigira ku musambi kuri ngabwe yikubwira ubw'ibanze nkuko bigaragara mu nyiye iyo habayeho kujya mu gitaramo nawe aba ahari ibi rero bikatwereka ko rwose abisi bose na Musa arimo na Pawulo bari gutsindirwa imbere y'ibirenge by'Imana by'Uwiteka kugira ngo basubire mu ibanze rya byose na bose bige mu kiburamwaka ariko n'abantu bagifite amizero ku ngenga bihe ariyo bibiliya bagiye bihuka ko buriya habamo gutegeka kwa kabiri kandi nta wari warigeze yibaza ngo mbese ukwa mbere kuri ukwibanze ko kuri ni iki kiburamwaka turimo ariko ibanze ni ibiri imbere yarimo noneho hakaza ubwo ndagira ngo mba wenda abumva iki kiganiro mbatera amatsiko bazashake bibiliya yasobanuwe mu kinyarwanda muri mu 1957 ku ngoma ya Rudahigwa barebe kuri page ya 577
bazarebe hasi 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 hamwe bajya bashyira ibisobanuro by'imirongo imwe page. by'imirongo imwe ita bakeka ko ikomeye bazahasangamo ko Old Testament yego iragiye ry'ibanze rya kera kuruta ndi rya kera ari Rwanda Rwanda iri Rwanda byanditse ari nako ni Rwanda kubera ko icyo gihe ni ku Rwanda abadage barwitaga barwanditse Rwanda Rwanda ariko abantu bamenye yuko irage ry'ibanze ritavuzwe ari ni Rwanda myiza umva umunyuja mu niri abanyamisibo bakera banditse ko urumva ko niba iryo ari uguteka kwa kabiri turazi ko kwa mbere kwaturutse mu Misiri ariho bavanwe bagenda mu gihugu cy'isezerano uko ni kwa mbere abanyamisiri bamya neza ko mbere ko bagira mu Misiri bakomba kayita Rwanda muso masoko ya Nili Nile Rwanda ndetse by'umwihariko urusubiyemo ibyo rero ubwo ngo abanyamisiri bavuze bavugira ibyo ry'ibanze ry'ibanze ariyo yangoma ya sera turi bubone reka turaje rero tuze mu nama twabanje kugira hirya no hino tudome ku ngingo nyamukuru mu kiganiro cya 157 twavuze iby'inzozi wagize zijyanye n'ingagi imyaka 23 imbwa yakurigase mu ruhanga ngiye bikamfata mu ijosi muzo narostoye nanditse nkakanguka kimfashe gahita karekura nyuma ese uzi ko buriya babarinzwe ngo bari bicaye kuri ba ku rubaraza nanjye abo bantu bari bahicaye igihe bari imbere ari batatu ari imbwa yamfatiye nyine mu ijosi turi tuganira abawe wabonye ku rubaraza bicaye ku ntebe urumva ko duhuze ariko tuvugira ko ibi biganiro abantu byiteho cyane ko noneho ni ukurasirwa nyirizina none usubiza ko kurasirwa bitigeze bibaho igihe cyose abwo nuko atabimenyaga twarabuze ejo mu kiganiro ko abavejuru bashatse kudufasha ariko bikananira ko wabonaga ko abatutsi baraziritse kandi baranasinzibye ubu rero tutaziritse cyangwa tutanasinziriye reka dukanguke cyangwa dukangutse ubu dushobora kurasirwa uziritse agahita aca imigozi ubu niho birashoboka akazi turabandi niyo mpamvu aka kanya n'iminsi tumaze uvuga biragaragara ko turashyirwa nabo ku mutagara ko abantu bari guhuza inzozi iyo bazihuje rero niyo mpamvu tugomba kuzegeranya twumva ubutumwa bwashatse kuvuga ko ziba zivuye ku mutagara wa mugani ngo abagabo batararanye baruta kimwe abantu birahari ariko niba bataranye bakaruta kimwe ni uko bamurikiye ari umwe nibyo wabonye ko se ngira ngo nakoreje audio y'umuvandimwe wacu usibye ibyo warose by'imbwa yakwigase mu ruhanga nanjye warose iyo mbwa imfata mu ijosi ikampumekeramo barabisobanura icyo bivuze ko we ibyo byamubayeho neza neza imbwa ye ikaza ikamufata ibyo byarabaye imbere ikamufata mu ijosi yarangiza ikamuhumekeramo nyuma ikazaza no kumurigata ariko ngo yanaturutse umurigata nyakumurigata kandi amurigata uhereye ngo ku munwa irazamukagira mu ruhango iyo mbwa ye ari hafi ya polisi ariho ayitemberana idafite umugozi akagira n'ubwo ati banze bari bumfate ko ntayiziritse ariko akabonaho barasetse noneho ibyo nanone bikongera guhuza ko ngo n'izo mbwa ziye muri iki gihe ntabwo ziri kurya ngo ziriho zirirebera iburasirazuba gusa mu zuba imwe twavuze nyine bya yoga soler ikiganiro twakoranye na Zefrin cya 256 ngo zikaba ziriho no kwirebera iburengerazuba wa mugani ziriho ziracurera iki ziriho ziracurera yuko ari igihe tutakirigira ibisanzwe dutunzwe n'izuba ubwo tuba tuzi ku mutagara hejuru kuko n'ubundi hari abavejuru n'abindi biremwa bitakirigira ibi biryo bisanzwe ko ari ukuremererwa ariko turi ku mutagara wo hasi gatangira gutungwa nk'umucyo nk'uko bijya bigenda
kandi ubusanzwe ntawe utwerekeza. Ubwo uzi ko hari exercise nari maze iminsi nkora yo kugabanya ibiro ntazi impamvu mbirimo. Rero ubundi mugenzi wacu Ngarambe niwe wangira inama, arambwira ati urya biki urya biki neza asanga nanjye nibyo maze iminsi kwitoza kutaremererwa mugana. Buriya igituma inda zibyimba ibinure bikaba byose wariye ibirenze ibyumba kurya bikagenda bikisitoka, noneho ugasigara uri igituma cy'ifigi ari naho havamo indwara. None se ntiwumva ibiro se niba wari ufite ibiro 60 ugomba kugira 60 bitewe n'uburebure ufite ukagira 80, ubwo uba umeze nk'umuntu ura yikoreye umufuka w'umuceri. Kandi aho gutura waho ugenda ugendana uryamye ugendana urumva se wamara iminsi ingahe ukwikorera ingigayi itagira uyigutwaza, uryamye ukayiryamana, wagenda ukayigendana. Nukwikora umuzigo wihitiyemo. None tutarambiranye rero, nuko twagiye muri rwinshi cyangwa ariko narubyari ngombwa. Ubwo niko bimeze. Nanibutse muri izi nzozi iza wa muvandimwe wacu beca urubanza wo mu Burundi watubwiye inzozi ze, yaravuze ngo urumva ndakumva cyane rwose, aravuga ati urumva ndakumva mucyaho rwose uranyumva ndavuga cyane uyuvuye mu cyaho bijyanye n'aya mavuta twa nena nabonye nyine ya yandi nyine agomba gutanga hahandi. Yego ndahibuka, n'abandi twumva barahibuka barahibuka. Kandi izi nzozi zabica urubanza werazi wose mbere. Umunsi namurikiwe mbona abakobwa babiri ngo beze cyane bafite amavuta y'inka ngo bari inyuma yanjye baririmba indirimbo za gakondo. Yego bica urubanza ari umuntu w'umurundi zikunda kubi ngo twari ahantu mu isoko market ngo irimo, ariko ashobora kuvuga isoko ari n'isoko muri market, ariko tukamubwira ryaba n'isoko ngo irimo abantu benshi. Umunsi w'umusozi muremure cyane uruta indi yose ngo kuri iyi si ngo kandi uhagaze nk'igiti ngo noneho ntangira kuzamuka mu buryo budasanzwe nka kuri uyu muntu yurira igiti. Ngo ngeze hagati ndareba iyo mvuye ngo mbona n'ahantu kure cyane hateye ubwoba ngo hameze nko mu mwonga, ngo ni mu kibaya cyangwa mu gishanga, hameze nko mu mwonga muremure cyane. Noneho maze kugera ku gasongero ngo nasanze abantu benshi b'icubahiro bantegereje ngo kandi hari ahantu heza cyane hari ibiti n'ibyatsi byiza cyane. Noneho ndasuhuza ngo n'ubutwari bwinshi, maze ngo kubarengana umwe muri bo aravuga ngo nkomoka mu bapadiri. Ngo maze kubyumva ndarakara cyane ngo nahise nsubira inyuma gutongana ngo nawe ndakaye cyane. Wabwiye ngo ukomoka mu batadi, urumva ko atashaka gukomoka mu bapadiri. Ngo nahise nsubira inyuma gutongana nawe ngo ndakaye cyane, ngo none nahise ngo mvugira hejuru ibisekuru byanjye ibyo nzi n'ibyo ntazi. Urumva ko ari umurundi byakure cyane ngo nibyo mwibanze, nibyo mwibanze. Umuntu yambwiye ko ari umuhondoko. Yaravuze ngo agera kuri Kanyarwanda, ngo ageze kuri Kanyarwanda ibintu byose bihita bitungana. Kandi Kanyarwanda twabonye ko bivuga iki? Kanyarwanda n'umubatiza. Umubatiza. Umubatiza kongera akabatarura. Muhuzansibo. Muhuzansibo ni byo. Urumva? Urumva tuba twanavuganye ko nyine abahondo bakomoka kuri Kanyabugesera na Mugondo. Uyu abahondo bari batuye hano Rugesera ahubwo ahandi. Ahubwo yanongeyeho akantu ngo agiye kubona ngo abona yari muri izo nzozi ntizakurikiyeho. Aho ngo ku munsi w'ejo none ubwo ntibakurikiyeho, agiye kubona ngo abona bazi nayo ngo baramusanze.
ngaha ngo amusanze mhm ngo amujyana muri atoriye aha y'ubudozi mhm ngo amwigisha uko bakata ibitambaro. Ngo amaze kumukata ibitambaro, urumva, ndakumva cyane, ngo ashize akanya noneho ngo aca aza kunkurayo ngo ajyana ahantu hameze nka kenkayori ngo ahita nyine kumwigisha. Bazi rero ingabe yamukata kumukata ibitambaro ngo amujyana muri kenkayori amwereka umwigisha ngo uzahora amwigisha gukata ibyuma noneho. Gucura gukata ibyuma ni ukubikata si ukubicura, urumva? Ndakumva. Urumva ko inzozi ze yatangiye azamuka akagera ahantu akagwa hasi bitewe n'uko yanze kuvuga ko ngo ni umupadiri ngo akunda uwo mwana w'abapadiri. Noneho nyuma bazi na ngombwa ngo agatabara akamujyana muri atoriye gutema ibitabo gukata ibitambaro. Yarangiza ati noneho umenye gukata ibitambaro cyo gukata ibyuma turi umwigisha uzakwica gukata ibyuma, urumva? Ni ukora ibitangaza noneho. Uwakataga ibitambaro byoroheje akaba agomba gukata ibyuma, yego, urumva? Ni ukuzamura ibare mu buryo buhambaye, ni ukuva ku mutagara wa gatatu ujya ku wa gatanu, urumva? Kuva gukata ibyatsi ibyuma nako ibya gutya ujya gukata ibyuma. Ariko urumva kuzamuka, urumva yazamutse igiti, yazamutse umusozi. Mbere yari azamutse umusozi uhagaze nk'igiti. Urumva nawe ibyo byose hari inzozi wabonye zo kuzamuka igiti. Nibyo nyine navugaga ngo tubisasire. Njye rero cya gihe muri za nzozi nanjye uzi ko wa murumuna wanjye yangiye imbere ati ngwino nkwereke inzira twuriye urukuta rurerure. Ngaho umve nawe. Muri urukuta rurerure kuzamuka. Urumva uriya wabonye n'iriya mbwa ziriya mbwa zari gase nyirizina mugaha mu ruhanga yamaze kumufata mu ijosi nk'imwe byanjye twavuze, yaje no kubona rwose rwose iyo mbwa izamuka. Iyo mbwa yayise n'iganzamwonga. Yego, urabona iganzamwonga, twavuze iganzamwonga. Yanavuze yuko nyine yayiyite yuko bayirashe ntico nayo ifite uruguma aho wavugaga kuko yigeze kuraswa n'abapolisi. Yego, iraruha afite. Urumva iyo mbwa twabonye ko imbwa ari igihanga, ivuga igihanga, ntibamwumve nk'imbwa ahubwo ni uko kubabwa. Yego, urumva umuco niwo watumye ducurika iby'imbwa tukabyita negative kandi aribyo positive, kuko imbwa iteka izirana negative. Imbwa ni umuco iteka ryose, niyo ihiga abajura buri higano afite negative energy kuko yari umuco iteka. Ariko uzi ko kuko niba barayirashe wa mugani ifite uruguma rw'intuza yarufite aho ngaho wavugaga nabyo mu byo yambwiye twahuje byo byanabayeho biriho. Iyo ganza mwonga niyo mbwa niyo yaje kumurigata mu ruhanga, inamurigata inamufata mu ijosi, nk'ibyo twabonye. Iyo ni ibintu biriho we ni physically twe ni mu nzozi, uzasanga ko n'uwo kurira urwo rugo wabonye kuri uwo mwana wawe kandi bavuga ngo imbwa pasika igihanga ingagi n'ingagi, ibi byose kukurira kurimo kuganza umwonga. Urumva ni wa mwonga ingagi n'imbwa byampuriyeho, urabyumva? Ntubyumva? Ndabyumva cyane, nanjye bingeraho, ntegezweho n'imbwa. None rero ndayisaba, none tumaze iminota 20, none se ingingo twashaka kuvuga nanone izi nzozi warose n'izo narose zihuza n'ibi ko ari ibintu bikomeye, aho turaza kugira abantu 20 nyuma y'iminota 20 kidukurikiye, cyangwa tubitegura ikiganiro cyabyo no dutite twataka iki ngiki kibe kibaye introduction y'icyo kiganiro. Ungu mufa w'impyisi ahubwo ugishyushye. Umufa w'impyisi ahubwo ugishyushye. Umupfa ngo unywa umufa w'impyisi ahubwo ugishyushye. Ushyuha vuba cyangwa ukonja vuba? Sinzi abawuciye icyo bawuciriye.
ariko makumyabiri ni mike ku kiganiro nk'iki, kuko urumva abantu bari mu nganje, ahubwo umenya n'isaha imwe ari nkeya buri. Icyo navuga ni uko tumaze na makumyabiri n'irindwi, ahubwo ntituratakaye ahantu h'ingenzi, kuko akenshi abantu iyo bageze ku minota cumi na gatanu cumi na kangahe hari igihe bahagarara, kandi aho twaturukaga ku munota wa makumyabiri n'umunani ntabwo twakataka ikintu ngo tukimareyo neza mu yindi makumyabiri. Cyangwa reka tuvuge dutyo, yego, uwashaka kumva neza ubutumwa bukomeye cyane tugiye kubaha zawe n'izo twagize, icyo dukoze gusa ni ukugira ngo twibutse izabaye uko zimeze, abantu bibuke ibiganiro twabivuzemo, kandi bitegure icyo tugiye kubaha gikurikira iki ngiki. Si byo? Ni byo rwose. Ubwo kandi kugira ngo abantu bumve ikiganiro tugiye gutanga, icyo kindi gikurikira kidusasiye, bagomba kuba bumvise nibura ikiganiro cy'ijana mirongo itandatu n'icyenda kivuga imbwa n'umujura n'uryuhanye n'ibyo twavuga ku mbwa, gihanga n'ingagi, bakabumvise ikiganiro cy'ijana mirongo itandatu n'umunani cy'ijana mirongo itandatu n'icyenda by'umwihariko ndabivuga neza, bakabumvise ikiganiro cy'ijana mirongo irindwi na kane kivuga igiti cyo kwiba n'igiti cyo kubabwa no guhambwa. Umuntu wakumva ikiganiro cy'ijana mirongo irindwi na kane ubwabyo kiranihagije ku ibyo yumva, ariko yakumva ibijyanye n'ibyo tugiye kuvuga mu kiganiro gikurikira iki cy'ibyo wabonye mu nzozi. Urumva? Uranyumva? Ndayisa? Ndayisa ba? Turacyari kumwe? Turi kumwe. Ese ubundi inzozi zawe n'izanjye tugiye guhuza, yego, ikiganiro gikurikira iki, wabonye amagambo wayumvise ute aya yavuyemo ngo cya kiruhurino cya mbere? Unabivuze neza, nari narabuze injyana y'iriyo nteruro. Wayibonye ute cyangwa wiyivuga bizatangira ikiganiro? Yego, cya kiruhurino cya mbere ni amagambo wumvise ameze uko, yego, nanjye mbona mu nzozi, yego. Ubwo tuzabitangiza nyine mu kiganiro gikurikiraho. Ibyo igiti kimenyekanisha ibyiza n'ibibi, uburyo bwo gutsinda igiti kimenyekanisha ibyiza n'ibibi. Izi ni inzozi nagize, yego, kandi ebye birahura n'ikiruhura ino cya mbere. Urimo kubivuga neza, nari narabiburiye umujyo. Urumva? Yego. Reka iki kiganiro tugihagarikira aha, ariko twizere ko mbere y'ibi tuvuze abantu baba bashatse ikiganiro cy'ijana mirongo irindwi na kane kivuga ngo igiti cyo kwiba n'igiti cyo kubabwa cyangwa cyo kubambwa. Yego. Uwumvira ibintu arabyumvise ibintu bikomeye cyane, ndizera neza ko aza kuyumva ku mutagara wa gatanu cyane rwose, ariwo duhamagarirwa. None rero iki kiganiro cyibutse ibyo twavuze kinaba ipfundo cyangwa se itemire tukiza ku kiganiro cya magana abiri na mirongo itanu n'umunani. Ubwo reka tugihagarukira aha, twizere ko umuntu ugeze aha agiye kumva ikiganiro cya magana abiri mirongo itanu n'umunani gihuza cya kiruhura cya mbere n'uburyo bwo gutsinda igiti kimenyekanisha ibyiza n'ibibi. Ariko twizere ko abyumvise ikiganiro cy'ijana mirongo irindwi na kane kivuga igiti cyo kwiba n'igiti cyo kubambwa cyangwa cyo kubambwa. Bene yagiye bene Imana, turabashimiye cyane yuko mwumvise bituvuze mubyendeye ku byabanje, kandi bibabere iteme ryo kwinjira ku kiganiro cya mata. Mwumbuye, mwumbuye wacu, mwumbuye.
Maze dushozi yera